Mwa bantu mwe, inkuru mbazaniye hano noneho yo iteye agahinda. Uyu musore uri kureba hano afite imyaka 26, yavutse nta maguru agira, ariko ntibimubuza gukora ibyo ari byo byose ngo arebe ko yaramuka. Uyu musore uri kureba hano nta maguru agira, ariko abasha kuba yajya mu murima agahinga, agashaka ubwatsi, agakora n'indi mirimo iyo ari yo yose ngo arebe ko ubuzima bwakomeza. Wa muntu wabonye iyi video, niba uzi ko wavukanye amaguru, ukavuka nta kibazo na kimwe ufite, igihe muri comment wandike ijambo "amena", ubundi wikomereze. Ikandire ku gatima, ukande no ku gasaraba. Njye ndi Ish Record.